kwica ibyo byose irabyihorera mwa mwujuje ibifu byanyu ariko Imana irambwira ngo izanye akeyo irakubura ndetse irambwira ngo mwahanurishije amaranga mutima yanyu muhanurisha ibimenyetso byo kujya mubona indamu mwagoretse ubutumwa bwiza mucurika ibyanditswe mucurika wa Kristo mucurika intama murazicurangura kubw'inda zanyu Imana irambwira ngo izanye umweyo uyu mweyo izanye izakubura icyarinda yaribyibushye kubera ko wari ibitaribwa ije kuyihotsa kuko ari ibintu ije guhombya kugira ngo ireme Imana irambwiye ngo izamuye uwo baturira ingoni izamuye uwo bagize ariko kuko Uwiteka aje kuguhorera Uwiteka aje gukubura uyu mweyo irangije irambwira ngo izanye amazi ngo kuko ije gukarabira imbere yanyu kuko yaravuze nti soze abakunzi bacu abadukunda abadukurikira umunsi kundi Imana y'amahoro ibaho umugisha tubashimiye uburyo mukomeje kubona ibiganiro byacu kandi mukabikunda Imana ibaho umugisha tujera muri ya gahunda yo kugira ngo tuganire ndetse tutambutsa n'ubutumwa na message Imana yaduhaye nkuko turi mu masengesho n'ubundi y'iminsi 21 tukaba turi mu cyumweru cya nyuma cyo kuyasoza ariko Imana iri kuvugana natwe muri iyi minsi. Rero reka tubanze twubaha Imana yacu dusenge niturangiza ndabahereza icyo Imana ivuganye natwe cy'Imana ishyize ku mutima wanjye kugira ngo mbabwire. Imana yacu Imana ikomeye isumba byose tugushimiye kuri Imana ikomeye kandi igira neza Imana ikiranuka Imana y'ubutware n'ubushobozi. Mushimiye kubwo imirimo yitangaje ukora ukorera abera bawe abari mu isi aburwanira nabo urengera tugire neza rero utwiteho uturengere udutsindira imbaraga mbi zose z'abadayimoni zidutsikamira ziturwanya ziduhagurukira izo zose zikubitwe hasi zineshwe ku bwawe kuko dutsindishirizwa ku bw'ubuntu kandi imigisha yose tubona twibonera muri Kristo Yesu bwawe rero reka wumve gusenga no gutaka no gutakamba kwacu kw'abadukurikiye bose kugira ngo utugire neza tukubone umugisha tubisabe twizeye mu izina rya Yesu amen. Imana ibaho umugisha turi mu kwezi kwa gatatu ndetse turiho turagera dusatira amezi navuga ngo iyo turiho tugera dusatira igice cya kabiri cy'umwaka nagira ngo mbwire abantu bose badukurikira ko uko turushaho kugenda twigira imbere ni nako turushaho kugenda dusa nkaho buri muntu wese ku rwego ruhande agomba kurushaho kugira ngo yegere Imana ariko rimwe na rimwe ntago rubikunda ahubwo umuntu arushaho kugenda ayivaho nagira ngo rero umuntu wese yite ku iherezo rye kuko turi mu isi ariko isi irushijeho kugira ubugome irushijeho kugambana irushijeho kugira ngo inanize abantu bose aho usanga buri muntu wese abayeho kugira ngo yikunde aho usanga buri muntu wese abayeho kugira ngo abashe guhagarara arwanye umugambi w'Imana wowe usenga na gukomeza kugira ngo ukomere turitegura pasika kubayemera n'abayizihiza ariko ndetse ari n'igihe kikomeye kinagoshye iyo dutekereza kuri pasika dutekereza urupfu Yesu yapfuye ntago rwari urupfu rusanzwe ariko ni urwari rwaragenwe nabwira abadukurikiye ko buri muntu wese icyo anyuramo n'ibyacamo byose biba byaragenwe hari ibyo umwanzi azana ariko n'ibyo Imana yemera ko bitubaho kugira ngo tubashe guhagarara ndetse turwane icyo kintu iyo umaze gutsinda uhitwa umunyehirwe rero ariko nagira ngo wite ku iherezo ryawe wite ku iherezo ryawe wite ku byo unyuramo wite ku byo ucamo ibintu uri unyuramo birakuganisha hehe birakujyana hehe birakungura iki birakumarira iki urebe inshuti ugendana nazo urebe izi gufite umumaro urebe izi kuvana zikakugeza ahandi urebe izishobora gutuma hari icyo wageraho cyangwa se ari izi gutakariza umwanya kuko ibyo nabyo biriho hari igihe satani wayishushanya kishushanya muri mugenzi wawe mugenzi wakaza akakwigisha imico mibi mugenzi wakakwigisha ibintu bitameze neza ariko bitari bikwiye aho umuntu ashobora no guhimba ikinyoma aho uyu munsi abantu batari batinya Imana ahubwo batinya abantu aho umuntu adatinya icyaha ahubwo agatinya kwambarira isoni akazihisha abantu kuruta guhisha Imana mbese Imana yo iyi gikorwa n'isoni ariko Imana ntabwo igikorwa n'isoni ahubwo navuga ngo wowe ubwana ubwawe wabikoze isoni hari amagambo rero kubera ko Imana araye impaye ubutumwa kandi naraye
nsengana nayo, tumaze iminsi mu masengesho tubanye nayo, hari uburyo Imana igenda ikabana natwe kandi ikatuganiriza. Reka dusome kuri aya magambo Imana yateguye umugabo bita Noa. Noa aba avuka nk'abandi bana, avuka ku mugabo witwaga Lameki, ariko muri ubwo buryo ngo Noa agira igikundiro ku Mana. Noa impamvu nshatse ntabwo ushatse kujya mu mateka ya Noa, ariko ndashaka kugira ngo nkwereke ko Noa ari we Imana yateguye kugira ngo nirangiza itegure. Ibihe turiho turimo bijya kumera nk'ibyo kwa Noa, nubwo wenda tutari Imana itaza yahagaritse kudimbura ikoresheje umwuzure igatanga ikimenyetso cy'umukororombya, ariko turi mu bihe bikomeye ubona abantu barangaye kaba kwa Noa. Hahandi Imana ikubwira ibintu ukababwira tukababurira, ariko ntimwumve kubera ko turi mu bihe nk'imwe byo kwa Noa. Rero akwa Noa, Imana ibwira Noa, iramubwira ngo nagende ajye mu ishyamba ace igiti bita gofero. Ntabwo yamubwiye ngo ace igiti icyo ari cyo cyose, yaciye igiti bita gofero. Iyi gofero amaze kwica imutegeka ko ayibazamo inkuge, kandi iyo nkuge yagombaga kuzamo buri kintu cyose gifite ubugingo, buri nyamaswa yose iva amaraso yagombaga kuza muri iyo nkuge. Ariko mu gihe yabazaga iyi nkuge yayibaje hafi imyaka 600, iyo Noa yabwiraga abantu bari batumije icyo gihugu kugira ngo baze bafatanye kubaka iyo nkuge cyangwa se kubaza iyo nkuge, bamuhaga umusanzu, ariko ntago bashakaga kugira ngo bumve icyo Imana yavuganye na Noa. Bumva babonaga umusaza abaza inkuge, bakabona umusaza narabaza inkuge rwose yashishikaye, ariko bakabona umwaka wa mbere, wa kabiri, wa gatatu, imyaka ibaye 100, baravuga ati ariko uyu muntu uhora wubaka ubaza nicyo gituma iyi nkuge itarangiye. Mbese ari bwa butumwa tujya tuzana aha ngaha tugahanwa ngo Imana tubwiye, abantu bakareba ngo se ko bumaze imyaka, ese ko bumaze iki, ese ko bimeze gutya, ese kuki bitarasohora, no ku gihe cya Noa nuko byari bimeze. Bituma rero abantu bose bamusuzugura bamureba. Turi mu gihe nk'icyo Noa yari arimo, turi mu gihe abantu bariho bahinduka, abantu babaye babi, abantu batoro bashaka kumva iby'Imana ivuga, abantu badashaka kumva umuburo w'Imana, gusaba uceceke bibere mu bintu byabo. Dusomye itangira ibice byabo bitandatu ku murongo, twera ku murongo wa mbere, haravuga ngo abantu batangiye kugwira mu isi babyara abakobwa. Abana b'Imana bareba abakobwa b'abantu ari beza, barongoramo abo batoranyije bose. Uwiteka aravuga ati umuntu wanjye ntazahora aruhanya n'abantu iteka ryose, kuko umwuka wanjye ntazahora aruhanya n'abantu iteka ryose, kuko ari abantu b'umubiri. Nuko rero iminsi yabo izaba imyaka 120. Muri iyo minsi abantu barebare muri iyo minsi abantu barebera bareba muri iyo minsi abantu barebare banini bari mu isi no mu gihe cyo hanyuma, abana b'Imana bamaze kurongora abakobwa b'abantu, babyarana nabo abana aribo za ntwari za kera ziri zari ibirangirire. Kandi Uwiteka abona yuko ingeso z'abantu zari mbi cyane mu isi, kandi ko kwibwira kose imitima yabo itekereza ari kubi gusa iteka ryose. Uwiteka yicuza yuko yaremye abantu muri isi, abantu mu isi, bimutera agahinda mu mutima. Uwiteka aravuga ati nzarimbura abantu naremye mbatsembeho mu isi, uhereye ku muntu n'inyamaswa n'amatungo n'ibikururuka n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere, kuko nicujije yuko nabiremye. Mu by'ukuri nje kuvuga kugira ngo ntambutse message Imana impaye ishobora ntabwo ije kukurimbura, kuko uraje uvuga uti uzanye ubuhanuzi bw'iterabwoba, uje kutubwira ko Imana ije kuturimbura, nabonye mutabishaka. Kandi n'ubundi mwararimbutse kuko muri mu byaha, ariko ahangaha ngo Imana ibona ngo abana b'abantu batangira kugwira mu isi, bivuga ngo abana b'abantu n'umwana w'umuntu n'umwana ukora icyaha n'umwana ukora icyaha n'umuntu ukora icyaha,
ariko abana b'Imana bari baratoranyijwe n'Imana batangira gusayisha batangira kwifuza. Uyu munsi dufite abantu basengaga baririmbaga neza bakoreraga Imana neza ariko batangiye kubona ibyiza n'ibibengerana. Abana b'abantu barabareba abona abakobwa ni beza aho wa wundi wari warihaniye udasambana atangira kugira irari ryo gusambana aba bana b'abantu atangiye gusambana n'isi asambana n'ibyaha arasayisha. Ibi byaha rero ibyo bituma butangira kumva Imana ikuzinukwa utangira kumva ijya hirya. Hari igihe kigera ukora ibyaha bikaba byinshi Imana ikaba kure yawe ukagenda buruko ujya mu byaha ni nako ugenda ujya hirya ubwa ugenda wikora imbere y'Imana ugenda ujya hirya ukazagera igihe noneho ukava mu Mana neza n'Imana ikaba hirya yakubona ukabona ko uyinukira. Rero ngangane niho hatumye Imana ivuga ngo ibona ko tazongera kugumya umwuka wawe itazagumya kuruhanya n'abana b'abantu ifata ibyemezo. Hari igihe uyu munsi usenga hari igihe wumva ibihurimo nawe ubwawe ukabugutari ku Mana uracyanyibuka Imana yarakuretse kuko wabaye igihazi wabaye igicamuke kiri aho ngaho yarakubwiye urayininira yagutumyeho abantu urayininira yagutumyeho ijambo ry'Imana ntiwaryumva yagucishije mu bintu ntiwabyumva. Hari ibintu byinshi ari Imana ikora ikintu ari kugaruza ikakugaruza mu bikorwa runaka ikakugaruza ugakora bikanga kugira ngo irebe kubona ikaguteza ibirwara ikaguteza inyatsi kugira ngo irebe kuko warasayishije ikakora kuvuga ngo iherezo ry'ibifite imibiri ngirira imbere yanjye kuko barushijeho kuba babi cyane bituma Imana ifata umwanzuro. Hari Imana yafashe umwanzuro ku buzima bwawe ntabwo uyu munsi yari igihe ureba ukasanga. Ndabizi neza wowe unkurikiye ubu ngubu ushobora gutekereza cyangwa ngo utekereze wibaze ese ni ubuhe ni iyihe ngamba cyangwa se ni uwuhe mwanzuro Imana yafashe ku buzima bwanjye ni uwuhe mwanzuro Imana yafashe ku buzima bwawe. Isuzume urebe ese ibihe wagiranaga nayo buracyariho uko wavuganaga nayo niko bikiri uko witwaraga n'uyu munsi uko ukitwara urashaka ko neza ukamwamwanya uko umwamwanya abantu niko ushaka kumwamwanya Imana uko umwamwanya abantu uvuga ati jewe wibi nibi kwiyemera niko ushaka kwiyemera ku Mana uriyemera ku Mana kuri umukiranutsi uriyemera ku Mana kutari umusinzi uriyemera ku Mana kuri utari umusambanyi uriyemera ku Mana utari umugambanyi uriyemera ku Mana uhagarare kandi uhagarare ari igihe uhura n'umusinzi akakwereka ko atasinze kandi aho aradandabirana icyaha kirushaho kuba kibi cyane. Urumva abantu b'abantu bareba babagaho abantu ibyaha bitaraza mu isi abantu bari barebare ariko buri uko icyaha gerekeza ni ko agenda habaho gucishwa bugufi ngo habagaho abagabo b'ibigatanyi banini cyane ngo arizo za ntwari zo kwizera ariho za ntwari abo ntago bakibaho kubera ibyaha. Imana ireba umwana w'umuntu irema umuntu imwishimiye imurema mu ishusho ariko umwana arangije umwana w'umuntu arangije agenda ahunga. Uyu munsi hari ibintu tugenda bidukura mu buntu bw'Imana hari ibintu bigenda bituma tujya hirya y'Imana hari ibintu bituma ugenda ujya hirya y'Imana amagambo uvuga yonyine ashobora gutuma ujya hirya y'Imana ibyemezo ufata bishobora gutuma ujya hirya y'Imana inshuti ugendana nazo zishobora gutuma ujya hirya y'Imana. Hari ibintu rero Imana yantumye kandi nje kubabwira ruhanuzi bugeze kuri bubiri Imana yampaye. Ahangaha murabona ko mfite akabase karimo amazi hano mfite n'isabune. Ibi bintu bifite icyo bivuze mukanya ndaje mbabwira icyo bivuze urabibona hano harimo amazi hano hari isabune reka rero nguye n'ikindi nacyo gisha mu bintu Imana yampaye iki nacyo murakireba. Ibi ni umweyo ndaje mbabwire rero ibyo Imana yambwiye kuri ibi bikoresho kuko yabimpayemo ubutumwa yampayemo ubutumwa ndibuze kubaha ariko mbere ko mbubaha reka ntambutse n'ubu nagira ngo mbabwire ko buruko ugenda winjira mu cyaha uko ugenda winjira mu cyaha rimwe na rimwe gikora kubera kurengwa ni nako ugenda utakaza ubwiza bw'Imana. Imana yambwiye ngo mbabwire ngo mwirinde kudohoka
wirinde kudohoka mu kwizera kwawe, wirinde kudohoka mu misenge yawe, wirinde kudohoka. Kubera ko muriho Imana yambwiye mbabwira ngo mwaradohotse mudohoka kuri yo, muriho muraramye ibigirwamana. Mwo muraramye ibigirwamana, ibigirwamana murabiyobotse, kandi nta kintu bibamariye sibyo kubica gusa. Bire birabajyana Gehinomu. Satani ahora abashungura. Satani ahora abasaba yabasabye, ahora abashungura kugira ngo abafate abangize. Imana yavuze ngo ibi mubyandike, ibi Imana igiye kubabwira mubyandike, mufate amakaramu mwandike ibintu mubyandike, kubera ko ibintu bigiye gutungurana kandi ntago biri butinde. Imana yambwiye ngo mbabwire ngo ikintu cyose uzi ko wishingikirijeho, ikintu cyose uzi ko wishingikirijeho ije kugihirika. Ikintu cyose kidafite kubaha Imana wishingikirijeho ije kugihirika. Ifatiro zose mwebwe ubwanyu mwafashe mwishingiraho, mwishingira imimambo, mwanze kwishingira imimambo, mwiyubakira ibitabashwa, mwiyubakira ubwo ubuhungiro, mwa navuga ngo mwahunitse ibigega, muzi yuko ari nta kintu na kimwe gishobora kubageraho. Mwishingikirije ku ifeza, mwishingikiriza ku byubahiro, mwishingikirije ku bakomeye, mwishingikirije ku myuka muhumeka, mwishingikirije ku bihugu muhagazemo, mwishingikirije ku miryango runaka. Ariko Imana irambwiye ngo ibi byose kuko ije gushaka umukiranutsi wayo, kuko itazemera kwigutakaza, hari ibintu ije gusenya. Reka nsome muri Amose igice cyaho cya kane ku murongo wa 9 n'uwa 10. Ikintu cyose wishingikijeho ndetse n'icyabakinnye ku mubyimba, ndashaka kuvuga iri jambo, uvana ibitekerezo byawe ku bantu ahubwo ushyira ibitekerezo ku Mana. Haravuga ngo nabateje kurumbya ndetse na gikongoro. Igikongoro urayizi, abateye kuza gikongoro, abateye ku gikongoro muzi ko ari izina, cyari igikongoro cyahindutse Nyamagabe. Ariko iyi gikongoro ni indwara y'umuvumo. Iyo mpamvu gikongoro n'umukire waho abasuhuza umutima, n'umukire waho ntagaragaza ko akize. Ntagaragaza ko akize, ni ba bantu bahora mu umwuka w'ubukene. Anukiza vayo akazamuka kajya Kigali. Imana ishimwe ko hariho leta y'ubumwe yagerageje kugira ngo ijyane iterambere hose. Aravuga ngo nabateje kurumbya ndetse na gikongoro, imirima yanyu myinshi n'inzabibu zanyu n'imitini yanyu n'imyerayo yanyu byonwa n'uburima, ariko ntibyatuma mungarukira, niko Uwiteka avuga. Nabateje icyorezo nk'icyo nateje muri Egiputa, abasore banyu nabishije inkota, njyana amafarashi yanyu ho iminyago, natumye umunuko mu ngerero zanyu ubajya mu mazuru, ariko ntibyatuma mungarukira, niko Uwiteka Imana avuga. Nabateje kurumbya ndetse na gikongoro. Abanyagikongoro urahinga, niba ari abantu bahinga nibo bahinga, ariko ntiwabona umunyagikongoro wasaruye imifuka itanu y'amasaka cyangwa ibishyimbo. Arahinga. Nabateje kurumbya ndetse na gikongoro, imirima yanyu myinshi n'inzabibu zanyu n'imitini yanyu. Uyu munsi hari krize iriho, Imana yampishuriye ko imeze nk'ibi Imana iri duteza kugira ngo tugarukire Uwiteka. Twarushijeho gushayisha, ariko Imana yemera ko ibi bintu bitubaho ubukene buri heshi. Nabateje kurumbya, abantu baba barahinga bakarumbya, nabateje kurumbya na gikongoro, imirima yanyu n'inzabibu. Uyu murongo wa 10 baravuga ngo nabateje icyorezo nk'icyo nateje muri Egiputa. Uyu munsi hari agace keshi, reka mere hano mu gihugu cyacu, hari uduce twinshi turiho twabuze amazi, tudafite amazi. Wibaza ikibazo icyo ari cyo. Nabateje icyorezo nk'icyo nateje muri Egiputa, abasore banyu nabishishije inkota,
hari impfu nyinshi z'abasore bari bapfa tutavuga uburyo baro bapfamo ariko barahari hari urubyiruko ruho rupfa inkota irira rwica barangiza kwigana bafite akazi bari yahuza ibiyobyabwenge hari byinshi twavuga ariko turebesha amaso mu mwuka ndetse nawe mu mubiri ushobora kubona yabateje nuko wiyobagiza yabateje ibyo byose inkota njyana amafarashi yanyu y'iminyago imitungo yanyu barayibifatiriye imitungo yanyu irafatiriye imiri muri banke indi muri banke Lambert indi miryango irayifata hari batanahana abantu bari baricana bicana bapfa kudutaka ibi byose nabateje amafarashi yanyu kwiminyago natumye umunuko mu ngerero zanyu ubajya mu mazuru uyu munsi nta guhumurirwa nta byishimo mufite abantu nta byishimo bafite kubera icyo kintu cyo kugomera Uwiteka cyo kutumvira Imana rero Imana imira ijambo yambwiye ngo nubwo bimeze gutyo igihe kiraje cyo kugira ngo umenye aho uhagaze Imana iki ishaka irashaka ko umenya aho uhagaze ukamenya n'Imana yawe ukamenya Imana ikuyobora ukamenya Imana ukorera Imana tumenye Imana dukorera Imana ya Abraham na Isaka na Yakobo Imana umucunguzi wacu Imana umuremyi wacu Imana yambwiye ngo yabgiye kumpa irambira impa uyu mweyo ngo nifate uyu mweyo narababwiye ngo ikizajya integeka nzajya ngikora kandi mpanura uko nategetswe kandi uko nategeze gukora nimutumva ari igihe Imana izababwira ngo naracishije ahanga Imana yambwiye ngo izanye umweyo kandi uyu mweyo izanye iwuzaniye imbere ntabwo iwuzaniye hasi irambwiye ngo ihereye imbere ikubura kugeza hasi ihereye mu cyumba ikubura isohora hanze ihereye muri za minisiteri ikubura ihereye mu nsengero imbere mu bayobozi ikubura ihereye hejuru mu mabanki ikubura umuntu wese ufite ikintu kitari iki umuntu wese wagomeye Imana umuntu wese wakoze kukimpfubye umuntu wakoze kukarengane Imana ije gukubura Imana irakubuye kandi ubu ni ubutumwa bw'ahantu hose igiye gukubura ihereye hejuru mugiye kubona hejuru hari ibintu imyanda iriragenda isohora irambwiye ngo uyu ni umweyo Uwiteka azanye gukuburisha mugiye kubona mu bahanuzi kubura mugiye kubona mabavuga butumwa ikubura mugiye kubona ba protisiye ikubura ikubuye ahantu ndetse irambwira ngo uyu mweyo uje gukubura kubure n'amaraso uyu mweyo uje gukubura ukubura n'amaraso kubura imyanda kubura n'amaraso uyu mweyo uje gukubura ukubura ingingo zose zamugaye uyu ni umweyo Imana yambwiye ngo izanye uyu mweyo uzanye mu buzima bwawe bwa nyuma aya ni amahirwe ya nyuma yongeye gutanga igiye gukubura ihereye imbere hari abantu mwakoraga ibintu bicecetse mutaza muri za minisiteri za mapolinya politiki zaba mu biyobokamana mutagaragaraga ariko mukora ibintu Imana yambwiye ngo iherezo ry'ibifite imibiri yarangiye ntizongera kuruhanya n'abantu mwigeza munanije abantu mwisha abantu murgambaniye abantu muriye abantu murabariye murabahenengeje Imana yambwiye ngo ntago izaceceka kandi ngo mugira ngo ntibica ibyo byose irabyihorera mwujuje ibifu byanyu ariko Imana yambwiye ngo izanye akeyo irakubura ndetse irambwira ngo mwahanurishije amarangamutima yanyu muhanurisha ibimenyetso byo kujya mubona indamu mwagoretse ubutumwa bwiza mucurika ibyanditswe mucurika abakristo mucurika intama murazicurangura ku bw'inda zanyu Imana irambwira ngo izanye umweyo uyu mweyo izanye izakubura icyarinda yari ibyibushye kubera ko wari ibitaribwa ije kuyihotsa kuko ari ibintu ije guhombya kugira ngo ireme Imana irambwiye ngo izamuye uwo bacurira ingoni izamuye uwo bagize ariko kuko Uwiteka aje kuguhorera Uwiteka aje gukubura nguyu mweyo irangije irambwira ngo izanye amazi ngo kuko ije gukarabira imbere yanyu kuko yaravuze nti irambwira ngo nzaze imbere yanyu mbabwire abankurikira mwumva ururimi rw'ikinyarwanda imbwira n'abarundi ntabwo ari ubuhanuzi bw'abanyarwanda gusa n'abarundi umuntu wese unyumva umurikira Imana yambwiye kuri iyi shuro ngo nze mvuze induru nze mpanure gutya mbabwire nubwo mutumva muri ab'inzu y'abagome muri abicanyi muri abantu mutumva muri abagambanyi mudashaka kumva mwagambaniye ubutumwa bwiza mwagambaniye si irambwiye ngo ngiyi isabune uyu ni umumeshi izanye isabune izanye agasabune
yazanye agasabune agasabune izanye agasabune aka gasabune niko imwana inzagira mwe ngo ije gukarabya wowe warozwe wowe wangijwe wowe wahombejwe naba bantu wowe wagizwe ingaruka naba bantu wowe watotejwe Imana irambwiye ngo ije kugukarabya kandi irambwiye ngo ije kugukarabya cyakabiri ngo hari abantu ikarabye iranambwira ngo n'abantu irambwiye ngo nzakarabira imbere yanyu irambwira ngo kuko mwabwiwe mwaburiwe waburiwe kureka kurya ruswa uburirwa kureka gukora ibyaha uburirwa kugira ngo uve mu kabari ureke gusinda warakoreraga Imana warahanuraga bikagenda neza uburirwa kugira ngo ureke izo nyigisho zipfuye ureke kwifatanya n'abakobanyi n'ababi irambwira ngo yarakuburiye gutumye habantu yagusanze mu nzozi yagusanze yagutumye abahanuzi nabaje hano barakubwiye irambwira ngo wowe wagoretse ikakubwira ngo wicaye si ha waricajwe mu nama barakubwira ati iyi dosiye wakoze siyo wariye ruswa wakoze ibi urabwirwa ugirwa inama marambwa ngo ndabizi kandi narabyitegereje byakorewe mu ofisi ku matelefone ndetse byanabayeho ari nibyo mwakoze ariko ibyo byose waraburiwe hari n'ubutumwa bwatambutse ahanga kuba hanuzi n'abavuga ubutumwa n'abavangavanga mwabivaga irambwira nguko kuguko niko ibakarabye irakarabye iragukarabye kigiye kukubaho mugiye kubona abantu yanika abantu kandi bagaragaraga ko ari abanyacyubahiro irambwira ngo nzaze nkora iki kimenyetso mbabwire ngo irambwiye ngo irabakarabye nimutihana ngo muve mu businzi nimutihana muve mu busambanyi nimutihana ngo muve mu bibi uku ni kuwiteka abakarabye ngo abakarabiye imbere y'isi yose ibakarabiyeho mwase mwamamariye ibakarabiyeho mwasebeje ibakarabiyeho mwangije ubutumwa bwiza ibakarabiyeho mwakeresheje ubutumwa bwiza iragukarabye wowe ubikora wowe wumva wowe ukurikiye ubutumwa n'ubwawe irambwiye rero ngo irabakarabye irabakarabye ibigiye kubaba iki n'imbuzi ya nyuma irabakarabye uko ni kuwiteka yambwiye ngo nze mpanure mpanure muri buno buryo wowe unkurikiye uracyafite amahirwe byo kugira ngo wihane ubutumwa bwiza burabwirizwa musengero ubutumwa bwiza bubwirizwa ha twarahanuye n'abandi bantu zibahanuye warigishijwe warabwiwe wararahiye uravuga ati nzakoresha ubasha mpabwa mpawe sinzabukoresha bw'inyungu zanjye ari kuranga muraho muragoreka muraho muramiritira Imana ibintu bitari byayo ariko Imana irambwiye ngo nimbabwire ngo ibakarabye uko ikarabije ico rero niko igiye kurimisha ikarimena uko igiye kurimena niko mugiye kubona ibintu biza ku mugaragaro murakoze cyane.